Reka masha, kuriya nuko uriya mukobwa yokwemera. Ari we shameki we, ntabwo nari umwana. None se ko twakundanye nawe, tumaze iminsi dukundanye nawe, none se hari ikibazo, chérie? Naje, chérie, ndinze mvi iwacu mba nakunze uzi wanshaka. Narakubwiye ngo nzagushingira kwa Philip. Kariya gahungu kakazezenge nzi kajyaho. Hari akazenzenga bafite ibitari kibazo. Nta muhungu uruta. Barashimanye, Nyabaraza. barakundanye. Nyarakunze. Peri, waje gukora iki hano muri ino? Narakunze. Caha dutaha. Tayinja he? Haguruka mbere, waje gutaha. Sinyotaha, nyarashyitse. Uvuze gute? Ahubwo taha wewe. Yesu ni dereva kandi utagira impanuka. Yesu ni dereva kandi ntagira impanuka. Sheme, nagize igitekerezo. Cyagute? Nagize igitekerezo cyo gushaka. Amakuru, wabonye umugeni se? Cyane. Wahehe, wo kwande? Wo kukabara mushiki wa Rukamira. Reka masha, kuriya nuko uriya mukobwa yokwemera. Yego, twaravuganye, byararangiye. Reka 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 reka, uriya mukobwa wo ku kabaranzi. Ha! Ntabwo abikunda, agenda uje kumuzana. Ndamukeneye, nkeneye mukeba wanjye, kandi n'uriya nkeneye niwe ijisho rizarifataho. Ha! Ese mwana yanjye, ibintu ndabirangiza ryari? Ubona ninde umpamagaye nawe? Rumuri Kanombe, allô? Shemeki. Oui. Oya, none uzi amakuru, ibintu byakiyemo, harapfa umuntu iri joro. Reka kumbwira ngahe, mpa amakuru. Wa mwana neza, ndamumanya remera gusa kuri ka kabati narashuka yere hahandi mu kabati neza. Murashoreranye n'umwana neza, muri kumwe? Yamuzanye wa mukobwa w'ikiyo w'ibyiso. Yo, biracitse, biracitse. Naje hari ibyo narindiho ku mashini, ndabihagaritse. Ihuzu tayeri yayizanye, irimo n'ibintu biri tayari katayeri. Nababwiye ko nzoshaka neza mbizi. Oya ye, nambara uwo ngo turamwishimiye, naze niyegere mwihuta, ahubwo mwatinze namba byaciye. Nakubwiye ko grand frère nzobakubita hasi bose. Umukubise hasi uwo mukobwa mwiza gutyo? Yewe, ngahe nimuze, reka mbitegure. Sawa sawa, tegura ibintu neza wa. Yego. Sheme, karibu, karibu, karibu. Hano imuhira ngo washitse, wahabona Sheme, chérie, aho wisanzure, ndabona wageze complexe ni niko, Sheme. Kera mwashitse, Sheme? Yego, twashitse. Yesu we, karibu. Wamubonye? Karibu cyane. Icyuka. Na félicitations nyinshi, karibu. Arabwiye nzokosora. Karibu, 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 karibu mbanda we, karibu. Ari we shameki we, ntabwo nari umwana. Ni mukuru, ni mukuru. Mama we, ni sawa? Sawa. Ko mpambona uri umwana, une ukaba iwanyu ntibagukurikira. None se ko twakundanye nawe, tumaze iminsi dukundanye nawe, none se hari ikibazo, chérie? Naje, chérie, ndinze mvi iwacu mba nakunze. Wara. Rero niba nkubwiye. Mba none se muvuka muri bangahe? Ntaco, tuvuka turi barindwi. Uri uwa kangahe? Ndi uwa kabiri. Ni karibu iwacu, wisange cyane, nije mukeba wawe mukuru, abandi baramu bawe ni batoya, uzababona. Urakoze nyine, nzagenda menyera. Uzamenyera cyane. Kuko mpa gusanze. Tuzaba tuganira cyane. Nanjye irungu ryari ryaranyishe, abamara irungu ni baramubanje, ariko nabo bagiye Bukavu ku ishuri. Urumva ko nkubonye ndishimye cyane, ni karibu pe. Kabisa. Gira ahubwo ugende unaruhuke. Oya, Ntiwarushe? haracari kare. Haracari kare. Mm. Aho ni sawa cyane. Hari n'izuba ryinshi noneho. Sinzi n'amatara yage tuba twirebera fi. Ari wowe! Karibu. Karibu mushitsi. Ni meza muturutse? Ni meza mwana, arimo twibye umwana. Baratubibye umwana. Perusi ari hehe? Je uvuye ku kabara nje nkurikiye Perusi. None se twamwibye? Bavuganye n'uwabo barashimana. Umwana w'uruhinja azashimana. Banza reka ahubwo mbanze nkuze Imana, ibindi turabivugana nta kibazo. Ndabona warakaye cyane, bazi ugende buke buke turavugana nta kibazo. Tubanze nkuze Imana. Iyo fanta ntuyipfundura si ta fanta. Kubera ta fanta mwe. Imwe nyine tube tuganira. Ta fanta nkeneye Perusi. Zanira umwana hano. Ndamuhamagara. Naje kugarura umwana. Ari hano ndamuhamagara. Naje kugarura umwana ta fanta nkeneye Perusi. Umwana umaze iminsi 2 ashatswe. Kuraza kumugarura. Wewe pfa kumunzanira tubonane. Nimba udashaka ibibazo mu rugo rwawe nzanira Perusi tubonane. Reka muhamagara kuramutse waje kuturamutsa arakuramutsa gose nta kibazo. Perusi. Peru. Perusi. Peru. Gera hano hari abagukeneye. Urabona ukuntu nduhije? Nakuruhije gute? Je uvuye ku kabara nje gukurikiye. Uri hano gute waje ugire gute hano? Abandi bazaza kugira gute? Narakunze. Tasoni umwana w'uruhinja warakunze wakunze iki? Ba Roye ntibagiye, ba Nyamaro ntibagiye. Roye ntabyaye kabiri, Nyamaro ntabyaye rimwe. Titungana. Uzonshaka? Narakubwiye ngo nzagushingira kwa Filipo. Kwa Filipo. Filipo afite ibintu, Filipo afite inka. Uza kwihagika mu rugo rw'abakene. Rw'abakene. Karagahungu kakazezenge nzikajaho. Ara kazezenge bafite ibintu ari kibazo. Nta muhungu uruta nyabaraza. Nyarakunze. Ya mbovu. Ese sheme wari wagiye hano? Muri hano? Mushitageze umwanya ngacara. Bariye se. Twamaze twatinze. Natembere yari ifu gatore. Bo maze komeza. Niwe watwije umwana sha. Igikosa sinakora mbovu urabizi nawe. None umwana aje gukora iki hano? Peru waje gukora iki hano muri ino? Narakunze. Caha dutaha. Tanja he. Haguruka mbere waje gutaha. Mbovu. Sinyotaha. Nyarashitse. Uvuze gute? Ahubwo taha wewe. Peru nuko umbwiye. Je musaza wawe rukamirwa wakureze. Ibizokubaho tukanshaka.